Akomeze kugenda abana nawe aho uri mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba ndetse n'iburengero bwaryo ukomeze kugenda umera neza kabisa umere fresh sana nanjye meze fresh sana ni Arthur hano kuri Mike kuri Isumo TV nkuko nababwiye ko tujye kujya tubagezaho na entertainment abakuru yo ni menshi hano muri entertainment amakuru ni menshi cyane kuri uyu munsi wowe komezwane ni Isumo TV kandi subscribe uduhereze a like uduhereze a share ndetse na comment ukabasha kugenda umera fresh sana kugira ngo ibintu byacu ni utamu sana sana and sana Sasa rero amakuru tubafitiye aya nkuko mwabibonye hano muri ifoto twabaterekeyeho hari kuri thumbnail cyangwa se kuri cover photo twabaterekeyeho ko hari ifoto ewana y'umu baby wizihiwe umeze fresh sana wambaye ameze nk'umukobwa uri ku mazi yeni icyo bise rero summer festival cyangwa se iyo bise Chivu Fest rero ni yaho yagiye ibera ara mu karere ka Rubavu ibintu kagenda bimera fresh sana hari aba DJ batandukanye hari abakobwa bameze fresh hariho abajama nabo bameze fresh sana harimo n'abandi bahanzi bagiye batandukanye bameze fresh sana nabo byose byari biri kugenda bibera hari rero mu karere akaravuza kugenda tubigaruka twihuse cyane katujye kuri DJ Dizzo DJ Dizzo mwakomeje kugenda mumenye cyane nawe ni umwe umuntu uri kugenda training hano kuri zino mbuga nkoranyambaga tugenda tubaho umunsi ku wundi akamubwire ko DJ Dizzo ari umwe rero wakomeje kugenda rero avuga ko yabashije kuba yafunguye imyaka igera kuri ine kubera gusambanya mumbabarire kubera guhohotera abagore mu gihugu cy'Ubwongereza Ni umwe rero DJ Dizzo akomeje kugenda rero nawe atangaza avuga ko bamwirukanye mu Bwongereza kubera kugenda ahohotera abagore cyangwa se kumudipotinga azize ko aragiye rero ahohotera abagore mu gihugu cy'Ubwongereza kandi murabizi ko igihugu cy'Ubwongereza cyita ku kintu bakwitiye amategeko cyane muribuka ko naba wayiniro nibakunda kugenda babafunga muribuka ko kuri uyu munsi ari umwe mu bakinnyi hagati ya Arsenal cyangwa se niwe bita Tottenham wabashije kuba rero yafungwa biri kugenda bivugwa ko niba atari Thomas Partey cyangwa se ari Antonio Davis kuko bavuze ko ari umukinnyi wa umwe mu makipe ya muri North London bivuze ko ari rero ari Arsenal cyangwa se Tottenham Hotspur rero akaba ari umwe mu bakinnyi b'iyo kipe polisi itabashije kuba yatangaza ko yavuze ko ari umukinnyi w'umwirabura kandi abo bakinnyi nibo bakinnyi batagaragaye kuri training pitch cyangwa se batagaragaye muri summer camp n'abandi bakinnyi rero birumvikana ko ari umwe muri aba bakinnyi babiri Antonio Davis wa Tottenham Hotspur ndetse uyu mugabo Thomas Partey navuga umunyegana ukina ekipe ya Arsenal hariya muri mediane ya ekipe ya Arsenal rero twihute cyane tunyarukire ku yindi nkuru turibuze kugenda tubaganiraho kuri uyu munsi ni inkuru y'umuhanzi King James murabizi ko ari umuhanzi wakogiye akorera amafaranga menshi muri uyu muziki nyarwanda dore ko album ye aherutse kuba yasohora
ari rero album yabashe kuba yaminjiza amafaranga agatubutse ikamubwire ko ari album yinjira amafaranga saga miliyoni saga mirongo itandatu n'esheshatu za amafaranga y'u Rwanda ni hari kuri web ye cyangwa se urubuga rwe rwitwa Zana Talent rugurisha ibihangano by'abahanzi bagiye batandukanye aho rero uyu muhanzi yemeza ko yabashe kuba rero yacuruza miliyoni saga mirongo itandatu n'esheshatu z'amafaranga y'u Rwanda. Reka nanone nkomeze nkubwire ko ahangaha twihuse cyane tugahita dutangira kuri uyu mugabo witwa DJ Dizzo. DJ Dizzo yakomeje kugenda yemeza ko yafunzwe imyaka ine bitewe no kuba yahotera abagore, ubwo rero yari ari mu gihugu cy'Ubwongereza asobanura n'uko byagenze byose. Reka tujye tubabwira imuzi y'uburyo iyi kesi ya DJ Dizzo yakomeje kugenda igenda. Reka nkubwire ko yitwa Mutambuka Derek, akaba rero azwi nka DJ Dizzo. Yasohoye rero ibaruwa ifunguye asobanura birambuye ibyanditswe ko yafunzwe mu gihe cy'imyaka icyenda akurikiranyeho guhohotera no gufata ku ngufu abagore babiri b'abazungu ubwo yari rero mu gihugu cy'Ubwongereza, aho rero yari amaze imyaka isaga 17 imbere y'uko agaruka hano mu Rwanda. Murabyumva ko ibya DJ Dizzo bigiye ari ibintu bikomeye cyane byakomeza kugenda bigutera ubwoba aho waba uri hose. Reka nanone nkomeze mubwira ko ibaruwa rero yakomeje kugenda ayisora kuri uyu wa gatandatu nyakanga 2022. Ibaruwa rero dufitiye kopi DJ Dizzo yakomeje kugenda avuga ko rero byavuzwe byabanje gutangazwa ko ibinyamakuru byo mu Bwongereza bimenyekana hano rero mu Rwanda. Angare rero nuva ko DJ Dizzo mu 2015 yakatiwe igifungo cy'imyaka 9 n'inkiko zo mu gihugu cy'Ubwongereza ku byaha byihoterwa no gufata ku ngufu abagore. Ati ibi ni ukuri. Yakomeje ravuga ko ubwo yari afite imyaka 16 y'amavuko yahuye n'ikibazo cyatumye afungirwa mu mujyi wa Newcastle hariya mu Bwongereza. Murabyuka ko ariho haba na ekipe yitwa Newcastle United. Murayizi nanone akomeza avuga ko ntabwo yemeraga ko ntabwo yemeraga ibyo umushinja, ariko urukiko rwahisemo kumukatira imyaka 9 y'igifungo. DJ Dizzo rero akomeza kugenda avuga ko abaganga bamubwiye ko asigaje iminsi 90 yo kubaho. Rero yavuze ko mu ijoro rimwe yahuye n'abagore babiri b'abazungu bahamagara polisi abamushinja kubahohotera, kandi ko abatangabuhamya bakoresheje mu kumvikanisha ikirego cyabo ari abavandimwe babo. DJ Dizzo rero yakomeje avuga ko rero bamwe mu bunganizi be mu mategeko badashoboye cyangwa se legal aid cyangwa se abo bita aba maître, yakomeje kugenda avuga ko batangwa na polisi ku muntu utabasha kubiyishyurira umunyamategeko. Ntabwo rero nigeze mbona amahirwe mu rukiko rutari rukikiye abimukira rukanarangwa n'ivangura. Yemeye ko yakatiwe imyaka 9 y'igifungo ariko afungirwa imyaka 4 nyuma ararekurwa rero kubera kugaragaza imyitwarire myiza muri gereza. Uyu musore yakomeje kugenda avuga ko imyaka wa 23 ukubaza 2029 aribwo yafungiwe aribwo yagiye rero afungurwa. Avuga ko rero icyo gihe kanseri yari yaramaze kwigaragaza kandi muri gereza yahabwaga ubuvuzi uko bari babushoboye. DJ
ibyo Dizzo yakomeje kugenda avuga ko konseri yagiye kwirakwira mu mubiri we mu buryo bwihuse. Akomeza kugenda avuga ko ibizamini bya NHAC byagaragaje ko asigaje amezi atatu yo kubaho. Ni mugihe rero umuganga wigenga yamubwiye ko asigaje ukwezi kumwe ko kubaho. Avuga ko rero igihe abaganga bavuga ko gishobora kwiyongera cyangwa se kikagabanyuka, yavuze ko rero igihe kitoroshye kuri we kumusaba kwitwararika no kwiyitaho. Uyu musore rero avuga ko intambara y'ubuzima yarwanye ikomeye mu Bwongereza ari nayo mpamvu yahisemo rero kurangiriza ubuzima bwe hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Murumva ko ibya DJ Dizzo ari ibintu rero bitagiye byoroshye cyane, aho rero afite uburwayi budakira bwa kanseri y'umubiri. Uramwumva ko rero bya DJ Dizzo ari ibintu bitoroshye cyane cyane. Nanone reka ngusabe kugenda ukora subscribe ku nkuru zacu kwawe umera neza cyane mu makuru yacu agiye atandukanye dukomeza kugenda tukugezaho. Reka tukubwire ko ushaka kugenda ukanda like, share, comment ndetse ukaduhereza na comment yawe no kuri 0787288381 ubundi ukagenda ubana natwe mu biganiro Isumo TV. Komeza kugenda igutegura ndetse n'ibindi biganiro byose bya entertainment, imyidagaduro n'ibindi bitandukanye. Rero Isumo TV komeza kugenda igutegura umunsi ku wundi. Nizimbye mu magambo, dore ko amagambo yo ari akagaruka cyangwa se ari nk'imvura cyangwa se nk'ivumbi mu kanwa k'umunyamakuru. Ibi ngibi rero ndabikubwiza ukuri ko amagambo yo mba nyafite menshi cyane cyane kandi tanyarukira ku nkuru ya King James. Ahangaha rero umuhanzi ukomeye rero witwa Ruhumuriza James uzwi nka King James yasohoye rero amashusho y'indirimbo y'urukundo yise Uyu Mutima, yakoreye muri Leta Zunze Ubumwe rero zanake nk'uko bisanzwe. Ubundi rero muri iki gihe uyu muhanzi ari kubarizwa muri Amerika, aho yagiye mu bikorwa by'umuziki ndetse no gusura inshuti. Ubwo bivuze ko yagiye gusura aba Kate Kavuyo, The Benny, Medi, abarimo inshuti ye cyane Cedro ndetse na Lick Lick n'abandi bagiye batandukanye baba entertainer bagiye bakomeye hano mu Rwanda. Reka mubwire ko rero yakomeje kugenda rero atubwira ko amaze muri Amerika igihe yabaze rero muri Amerika yakomeje kugenda kibyaza umusaruro. Ahangaha rero yahise agenda afatira amashusho y'indirimbo yitwa Mutima yakozwe na producer witwa Cedric. Nkubwire ko iyi rero iri kuri ya album yagurishije miliyoni isaga 33, ariyo album yitwa Ubushobozi. Rero ikinjiza akomeza kugenda avuga ko indirimbo yashyize mu mwanya w'umusore ubwira umukunzi we ko Imana ikomeye yamugeneye kandi ayihari ari umutima we. Ahangaha rero araririmba abwira umukobwa ko adakwiye gushidikanya ku rukundo akunzwe kandi ko ari we rukumbi. Yavuze ati ku mubumbe w'uyu mutima. Murumva ko rero bitoroshye cyane. Uyu musore rero akomeje kugenda avugwa ko rero gahunda zo gushaka ari gahunda atikoza cyane, dore ko yagiye avugwa cyane ko ari mu rukundo n'abakobwa bagiye batandukanye barimo aba Knowless Butera, abarimo ba Princess Priscilla, abarimo n'abandi bakobwa ba Shady Boo nabo yagiye avugwa na King James. Ariko bikaza kurangira King James akomeje kugenda bamutwarana abana cyangwa se bamujyana abana bakabashyira amago, agakomeza kugenda yibereho kwa kundi kwe ko gukomeza yibera ingaragu yigaragura. Ibi ngibi rero reka mbibutse ko King James ari umwe mu bahanzi bafite agatubutse hano mu Rwanda, bakomeza kugenda bakora ibintu bigiye bitandukanye bagiye gukora amateka agiye atandukanye hano mu Rwanda.
Reka rero twihute cyane ku nkuru tugiye kugenda dusorezaho ni inkuru ivuga kuri Achivu Fest cyangwa se Achivu Summer Festival anga rero akunkuru tukesha inyarwanda dukomeje kugenda ivuga ko ifirimbi yaguraga umugabo mu gitaramo means ibiri yatewe inkunga na Skol anga rero nkuvuga ko kuva tariki ya 2022 kugeza tariki ya mbere Nyakanga 2022 imihanda iva Kigali yerekeza Rubavu yari yabaye urujya n'uruza aho wasanga abenshi ari abanyakigali bigiriye kuryoshya ari mu karere ka Rubavu. Ibi rero byose wabiboneraga ugeze hari kwa Nyangarama mu karere ka Rulindo aho wabonaga abantu benshi bagenda baparika bagenda bikozamo hariya muri Kirimaranzara bagura utuntu bikozo hariya mu makantine bagenda bagura utuntu ariko cyane cyane ikintu bize burushete kiri ibintu byakomeje kugenda biavugiriza induru cyangwa se bivuza ubuhuha hariya hejuru cyane muri Nyirangarama. Reka nkomeze kugenda nkubwira ko aha ngaha rero aho itari harimo aba DJ bagiye batandukanye harimo ba DJ Marno, DJ Tiger, DJ Lee, DJ Calix hari harimo n'abandi bahanzi bagiye batandukanye rero itari aho muri Costa Teach nawe ni umwe mu bantu bagiye bagaragaza ko ari umwe mu bantu bari bafite vibes zigiye zitandukanye nkubwire ko hari harimo abana nabo bari baje bambaye bavuga bati abasore muraza kugwirira na mugwe nk'imisuri mugwe nk'imisiki mugwe nk'iki abagabo rero bari bagenye bahurikira dore ko ambigini hari kuri public beach ya Tam Tam niho byose biri kugenda bibera aho rero DJ Marno, DJ Calixi, DJ Lou, n'abandi ba DJ bagiye batandukanye rero bakomeje kugenda bakora ibintu byinshi bigiye bitandukanye bakomeza kugenda batwika sana byose rero byabereye hari akareka Rubavu ubundi agenda hashya fresh sana reka rero nkubwire ko wakomeza kugenda ubana n'isumo TV ukabasha kugenda umera fresh sana reka nkubwire ko ushobora kubana nanone waduhereza like ukaduhereza share like comment ukabana nanone ushobora kuba watongera kuri 0788 728831 ubundi ukagenda ubana natwe umeze flesh sana komeza rero ugende ubana natwe umere flesh sana ukomeze kugenda wibanira n'isumo TV.